Turi kuri Kigali Press Stadium hamaze kubera umukino uhuza ikipe ya Rayon Sport no umukino wa mbere w'ikipe ya Rayon Sport ni ijuru ya mbere yakiraga ikipe ya Marine n'umukino wange yari ubusa kubusa ku giti cyawe mbere na mbere uko twinjira mu kino nyirizina n'umukino wabonye gute kubwitabire bwa mbere ubwo season yafunguraga abantu wabonaga bari excited ubwitabire bwari buke yegeranyije nuko ikipe ya Rayon Sport dusanzwe tuyizi ko mikino ifungura championa iyo batarabona aho bigana bagendera kuri signings ikipe yakoze ni kimwe mu byo bakunda gushingiraho cyane ariko nanone ukaba wanabumva kubera yuko baciwe intege n'umwanzuro wa federation kuko wabonaga ko abakinnyi abafana bari excited ko abanyamahanga bagiye kuba benshi bagiye gukoresha abakinnyi benshi babaye anje bakumva ko nibura wenda karite mu kibuga izazamuka bisa naho rero baciwe intege n'icyo kintu kumva ko federation nubigi ikirimo gusitasita ntago turafata umwanzuro turacyarimo ko kureba uko twabyiga ubona ko bisa naho byabaciye intege gusa kuba reyo bagerageje baje ko ibice n'ubundi bya stade bisanzwe bijyamo abantu benshi byuzuye igice cyari gisigaye n'ubundi kitari kirimo abantu ni cya kindi gisanzwe n'ubundi bigorana kikajyamo abantu ari uko babaye benshi kurushaho ni Kigali pere ntekereza ko muri sezo ntigirenza nka match ebyiri cyangwa eshatu zonyine yuzuye ni apere na Rayon Sport ni Rayon Day nta kindi gihe turabona Kigali pere yuzuye atari zo match eshatu ubwitabire bwari buke ugeranyije wenda n'ikipe yakinaga n'umunsi wa mbere wa shampiyona ko ntago abafana baracika intege kuko ntago baratakaza wari umukino wa mbere bagiye gukina n'ikipe murumuna w'umuke bareka mbyite gutyo bisa naho nge nabyita kwari bake ubwo twinjiye no mu mukino n'umukino watangiye n'ubundi amakipe yombi agerageza uburyo ariko bari gukina hagati mu kibuga nta buryo umuntu yavuga bushamaje ni umukino abantu benshi muri half time bumvaga batishimiye uburyo urimo uragenda ariko bose bakabihuza kuri icyo kibazo cy'abanyamahanga ko warebaga Rayon Sport abanyamahanga bose yari ifite yasaga nk'aho yabitabaje uretse umuzamu wari uri kuri bench hanyuma reka twinjire mu mukino n'umukino ku giti cyawe wabonye gute nihe mpamvu itumye uno munsi ikipe ya Rayon Sport ifite match kuri jene ya gatatu n'ikipe ya Peri yasabwaga amanota iyabura igatwara inota rimwe ni impamvu nyinshi ariko ni umukino na highlightinga mu buryo butatu hari ukuba umupira ni igitego ni nayo mpamvu turi kuvuga ngo Rayon Sport yabuze iki Rayon Sport yabuze rutahizamu icyo ni kimwe cya kabiri hari ukuba ba bakinnyi bari key player ba Rayon Sport ni abanyamahanga ntago babashije gukina cya gatatu navuga ko ni umutoza Robertinho asa naho nawe ubwe yabibonye ko yinyuzemo mu guhitamo abanyamahanga baza ku mukino icya kane navuga ko ni uburyo bw'imikinire Marine yazanye muri uyu mukino mereye ku cya mbere navuga ko ikipe ya Rayon Sport ikeneye rutahizamu utari Charles Barre twari twanabivuza kuri match iheruka ngira ngo byari kuri Muhazi United tuvuga tuti ntago ekipe nk'izi ngizi zikenera kubona amahirwe atatu ane atanu atandatu kugira ngo ubone igitego icyo gihe hari igihe uba uzakina n'ikipe ayo mahirwe ntuyabone ukabona rimwe risaba kuri konkratiza bikarangira so nibyo byabaye muri uyu mukino Rayon Sport ntago yabonye uburyo bwinshi mu by'ukuri bijyanye na tactique z'umutoza wa Marine turaza kubigarukaho ariko n'amahirwe makeya wabonaga ko bari kubona wabonaga ko Charles Barret n'umukinnyi bisaba ko aza gukora amakosa menshi imbere y'izamu kugira ngo aze kwikosora so ntago uyu munsi rero Marine yabahaye umwanya wo kugira ngo ayo makosa Charles Barret yakore wabonaga ko n'umutoza yabibonye mu gice cya mbere ahita mukuramo ari nayo mpamvu mvuga nti umutoza yakoze amakosa mu guhitamo abakinnyi baza gukina uyu mukino mpita njya kuri icyo ngicyo wabonye ko yahise amukuramo mu gice cya mbere uvuze ngo yamwibeshyeho mu kuba yamuhitamo icya kabiri ni uko uyu mutoza afite abazamu batatu muri abo bazamu batatu babiri ni abanyamahanga yahisemo kuzana abo babiri bombi b'abanyamahanga ukibaza uti se nimba uwo muzamu ari muto n'ubundi ko ari uwo kuzana kuri benshi atari uwo kubanzamo wamuzanye ukamushyira kuri benshi igihe wenda umuzamu wa mbere avunitse ukavuga ngo n'ubundi ni risike ndayifashe kuko ni umukino nyine football ni umukino wa risike
urisika rero gusiga abakinnyi bawe nka Paplay nka Adama Bagayo go hanze ukazana abazamu babiri baba étranger umwe agomba kujya kuri bench ni ikintu abantu bose bavuze bati Robertinho ahangaha ukoza amahitamo mabi ntekereza ko nawe iri kosa nubwa nyuma rikoze niko mbitekereza kuri ngo ukiri naho ngaho ushaka gushaka kubona ko ushaka ko ari uburyo yibekemo kuko na Aruna Musa Majara nk'umunyamahanga naho none umwe bakinye bavuye muhakire yego nari ngiye kumugarukaho nawe mu kibuga hagati ubona ko yarunzemo abakinnyi benshi basa naho barekipera ukibaze se Rayon Sport ku rwego rwo gukina Marine isa na Marine isa naho irimo kwirinda kwinjizwa igitego ukabona ko aho kugira ngo atekereze kwataka bwa mbere yatekereje kudefanda kuko abakinnyi bombi tubonye ko yibeshye uretse Charles Bale abandi nabugarira so umuntu akavuga ati rero nawe yakoze amahitamo mabi ikindi kintu navuga ko kibakozeho Rayon Sport igomba kubyiga ikabimenyera ikanabyitaho ko ikipe yose bazajya bakina Rayon Sport yamaze bamaze kubona weakness yayo weakness ya Rayon Sport ni ihe ni ugukina ugera ku mukino kutabahaye espace yo gukina kuko nabakinnyi bose barite bafite iyo technicity nabakinnyi b'umupira nabakinnyi bafite baro ku kirenge kumugeraho ukamumenasa ukamupressinga byanaba ngombwa ukamukandagira birabica mu mutwe ngira ngo ku munsi kuri match ya Muhazi United twarabivuze hano twaba tuti sinzi nimba ariko Muhazi kina cyangwa ari tactique bari bize kuri Rayon Sport ariko wabonaga ko Muhazi yari pressing umukinnyi yafata baruka bona ni batatu bahise bamujyaho umukinnyi yafata baruka bona batatu bahise bamugeraho babiri bahise bamugeraho niko Marine yaje ikina kandi wabonaga ko Marine kudatsinda Rayon Sport ntacyo biyitwaye no kudatsindwa na Rayon Sport ntacyo biyitwaye even no gutsindwa na Rayon Sport Marine nta gikuba cyacitse kuri Marine irekipeye nota Rayon Sport yari takaje bibaye inkuru niyo mpamvu wabonaga ko bavugaga bati ishobora kuza gukora ikosa tukayibonamo igitego ariko twebwe nitwemere ko Rayon Sport ikina umukino wayo ahubwo bagendere kuri time yacu ndetse Rayon Sport wabonye ko yaguye muri uwo mutego even nibitego bahushije nigiye babaga bigoboto yongo yo kugendera kuri ritime ya Marine ariko Marine bempoje bagendeye kuri ritime ya Marine iminota 90 kandi ubona ko Marine birayihiriye kudeshapa kuri Rwasamanzi Yves taktike ze ziramuhiriye ubu gisigaye Robertinho ni ukugenda akicara akareba aho byapfiriye ntarirarenga ushobora kunganya match imwe urebuka ko shampiyona baheruka n'ubundi yabahesheje bagiye batakazamo match nyinshi urabyibuka 2012 na 2013 ku bwa Gomez match 8 za mbere barazitakaje ariko baraza batwara shampiyona birashoboka ko wanganya iyi match ugatsinda izikurikiyeho ugatwara igikombe ni ibintu bisanzwe yes ngira ngo mu byo navuze ni by'umutoza Robertinho yaje kubagarukaho yagarutse ku kibazo cy'abanyamahanga cyamutunguye ko n'icyemezo babonye inyuma bituma imibare ihinduka yanavuze no kuri barutazema ariko avuga ko we ari ibintu agomba kuvugana na ekipe ntabwo ari ibintu agomba kubatubwira hano ni ibintu agomba kuvugana na ekipe bijyanye n'abakinnyi yifuza kongeramo kuko yagaragaje yuko imipira myinshi yagombaga kuba ishyirwamo na barutazamo ntabwo yari afite bo kuba babishyiramo ngira ngo nibyo ngibyo ni umukino rero uhuza ekipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Marine urangira ubusa ku busa ubwo ku munsi w'ejo ku munsi w'ejo hashize nta mukino wabaye ko umukino agomba kuhuza ikipe ya Kiyovu Sports na Esi Kigali ariko jone ya mbere abantu barabizi ko ekipe ya Gasogera yatsinze ikipe ya Mukura igitego kimwe ku busihuye mu gihe ekipe ya Gorilla yatsinze ikipe ya Vision hano kuri Kigali Presidio mu gihe mu karere ka Bugesera ikipe ya Bugesera nayo yari yaranganyije n'ikipe y'Amagaju ubusa ku buso ubwo match isigaye ni ya Kiyovu na Esi Kigali bazakina ku munsi wo kuwa gatatu mugiye kumusweje ubwo ni Muhazi zakira ikipe ya Musanze ubwo AP na Police ni makipe bagomba gukina imikino iraza kuba isubikwa so reka dushimira abantu rero bari bano bari kumwe natwe iyi ni BTN TV iki ni aya namakuru rero agezweho kuno mugoroba mukomeze mugire ibihe byiza.